Ndabahaye mwiriwe mwese bakunzi ba Isanzure TV. Isanzure TV ni rwa rubuga rwanyu rubagezaho amakuru y'umwimerere, amakuru yako kanya, amakuru muba mutapfa kubona ahandi ahariho hose. Mu minsi yashize twakomeje kugenda tubona amakuru mu bitangazamakuru avuga aho Ben Rutabana, umwe mu barwanashyaka ba umutwe wa RNC, umutwe ufatwa nk'iteye w'iterabwoba n'u Rwanda, yaburiwe irengero, benshi bakemeza ko ari mu gihugu cya Uganda. Umuryango we watangazaga ko utazi aho aherereye ndetse ngo batanazi n'amakuru ye. Icyakora hari abaje kuvumbura ko uyu Rutabana ushinzwe ubukangurambaga mu mutwe wa RNC ngo yaba yihishe mu gihugu cya Uganda, igihugu bivugwa ko gicumbikiye abahungabanya cyangwa se abashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Hari andi makuru mashya rero amaze kutugeraho, n'amakuru benshi bakwiye kwibazaho cyane, n'amakuru benshi bashobora kwibazaho ukuri kwayo, ariko hari bihamya byinshi cyane bihamya cyangwa se bishimangira ayo makuru mashya. Kuri uyu Ben Rutabana wahoze ari ikirangirire mu muziki, kora subscribe kuri channel yacu ya Isanzure TV, hanyuma ujye ku ruhande urebe akantu kameze nk'akazogera ugakandeho, maze amakuru yacu ajye akugeraho umunota ku wundi, amakuru asukuye, amakuru ashyushye. Adeline Rwigara akaba ari umugore wa Assinapol Rwigara, ngira ngo muramuzi cyane, ni umucuruzi warukomeye hano mu Rwanda, yamaze kuvuga ko ibiganiro bye na Kayumba Nyamwasa byahamije ko musaza we ari we Rutabana afitwe n'umutwe wa RNC wamufashe, kugeza kuri ubu ngubu akaba atarasubira mu muryango we. Muti bihagaze bite? Reka tuve imuzingo iyi nkuru kugira ngo nabakomeje kutuba kuyitubaza ngo tuze kuyibagezaho, noneho babone umwanya wo kuyumva neza, bumve uko bihagaze ndetse naho biri kwerekera. Adeline Mukangemanyi Rwigara yemeje ko yagiranye ibiganiro n'abagize umutwe w'iterabwoba wa RNC barimo Kayumba Nyamwasa na Charlotte Mukankusi, ku buryo ahamya ko uwo mutwe uri inyuma y'ibura rya musaza we Benjamin Rutabana kuva mu mezi abiri ashize ubwo yari ari mu rugendo muri icyo gihugu cya Uganda. Rutabana wari umwe mu bayobozi ba RNC ashinzwe kongera ubushobozi yabuze mu minsi ishize, byiyongera ku bibazo bimaze iminsi muri RNC bigamije guhungabanya Leta y'u Rwanda, birimo kumaranira ubutegetsi kugeza ubwo abayigize basigaye bishishanya bikanga ko bashobora no kuvutsanya ubuzima. Kuwa kabiri ukwakira nibwo Diane Rutabana, umugore wa Rutabana wahoze ari umuhanzi ukomeye, yandikiye abayobozi ba RNC avuga ko umugabo we yagiye muri Uganda, bakomeza kuvugana hagati ya tariki 5-8 Nzeri, nyuma ntiyongera kumva ijwi rye ndetse ntiyasubira mu Bubiligi aho yari yaturutse. Adeline Rwigara yagarutse kwibura ry'umuvandimwe wa Rutabana rikomeje gushinjwa umutwe wa RNC, ahamya ko ari we wamufunze mu makimbirane akomeje kuvugwamo. Amakuru yabanje kujya hanze ahamya ko Rutabana yagiranye ubwumvikane buke n'abagenzi be b'abayobozi muri RNC, cyane cyane ubuyobozi bwa gisirikare bukuriwe na Kayumba Nyamwasa. Bashinjanyaga ko Kayumba ashaka kwiyegereza abo bafitanye isano, ndetse ko Rutabana yababajwe n'abantu bafatiwe muri Kongo mu mutwe wa P5 uyoborwa na Kayumba Nyamwasa, ubu akaba ari mu nkiko mu Rwanda. Rutabana ngo yarakajwe n'uko inama ze zitubahirijwe, kuko Kayumba yahaye itegeko Meja Habib Mudatiru wari uyoboye
wari wayoboye kubavana muri Kivu y'Amajyepfo bakajya ku mupaka wa Uganda, aho bazajya bahabwa inkunga zihagije kurusha izo bahabwaga hafi y'u Burundi. Muri uwo mugambi ngo bakoresheje amadolari 12,000 yoherejwe na Ben Rutabana kuri Western Union Bujumbura, bari mu nzira bimuka nibwo baje gufatwa abandi baricwa. Uburakari bwa Rutabana agashaka ko kwaka ibisobanuro Kayumba wagushije ingabo zabo mu biganza byo bari bahanganye, ngo byabaye impamvu yatumye ashaka kumwumvisha, kuko umusirikare muto yarashatse kubaza byinshi generali. Ndetse bikekwa ko uwo Rutabana yajyaga muri Uganda yaragiye mu bikorwa bya gisirikare arenze gushaka kwa Kayumba. Adeline Rwigara yahishuye ibyo yaganiriye na Kayumba ku ibura rya Rutabana. Mu kiganiro Adeline Rwigara agiranye na Radio Ijwi rya Amerika, yemeye ko yagiranye ikiganiro na Kayumba Nyamwasa ku ibura rya musaza we, nubwo ngo nta makuru mazima yamuvanyeho. Ati ku itariki 2 cyangwa se 3 Ukwakira nashakishije nimero ya Kayumba Nyamwasa. Mukuru w'ishyaka umuvandimwe wanjye Benjamin Rutabana arimo, ndamubaza nti hashize ukwezi tumubuze, ndetse umuryango wa Rutarandika cyangwa se rwa Rwandiko nti mbese ari hehe, kuko ubwo nari nabonye amakuru aturuka impande zose yuko baba bazi aho ari, abantu bambwiraga byinshi. Kayumba Nyamwasa ambwira ko nabo bahangayitse, nabo batahazi, ariko guhangayika kwabo ntako nabonye, kuko ntabwo yongeye kumvugisha, nta muntu wo mu muryango yigeze atelefona ngo bigaragare ko bimubabaje. Adeline Rwigara avuga ko nta wundi muntu bavuganye ku ibura rya Rutabana, ku buryo yaba umuryango we n'abana bagumye mu gihirahiro ku ibura rye. Yakomeje agira ati "Umwe muri abo bayobozi, umudamu witwa Charlotte Mukankusi, hari umuntu yatumye wizewe kuri we ngo nibambwire ngo singire ubwoba, ngo nshatse bazamumpa tukavugana, ngo nitugire ubwoba rwose, ngo bazi aho ari." Ndavuga nti bakaba bazi aho ari, umufasha we akaba ataramuvugisha, abavandimwe bebe tukaba tutaramuvugisha, abana be, ibyo bintu bishoboka bite? Adeline Rwigara avuga ko yashakishije nimero za telefone z'abayobozi ba RNC benshi, ababwira ko umuvandimwe we napfa bazabazwa amaraso ye. Yakomeje agira ati "Hagataho rero numvise ngo baba bari mu bintu by'iperereza, ariko n'iki na mico barimo, kuko nta na telefone yo guhumuriza kuri njye, cyane cyane ku mufasha we n'abana. Ku bavandimwe bacu bandi bari hanze, ku nshuti ze zimwegereye, ntaki nta buzima bw'umuntu wababaye. Uko bigaragara gahunda ni bo bayikoze rwose, ntabwo ibyo mbishishidikanyaho." Kugeza ubu hari amakuru avuga ko Rutabana yabafungiwe na RNC muri Uganda, kuko kuva yagera muri icyo gihugu hatigeze hatangazwa ko yaba yaragisohotsemo. Mu butumwa aheruka gushyira hanze, Diane Rutabana ashinja Kayumba Nyamwasa kudashaka ko bamenya aho umugabo we aherereye, akabakeka ko biterwa wenda n'impamvu zari zatumye umugabo we ajya muri Uganda, Kayumba adashaka gushyira hanze ngo bidateza izindi ngaruka. Nyuma yo kubura amakuru y'umugabo we muri RNC, Diane Rutabana ngo yitabaje inshuti ya Rutabana, akaba n'umuyobozi w'urwego rw'ubutasi mu gisirikare cya Uganda CMI Brigadier General Abel Kandiho. Diane yibutsa Kandiho uburyo yari inshuti ikomeye ya Rutabana, ku buryo yajyaga anamuhamagara mu gicuku ntazi yaza akamwitaba. Nyamara ngo igitangaje ngo inshuro zose Diane yamuhamagaye Kandiho ngo amubaze iby'umugabo we, undi ngo ntiyigeze amwitaba na rimwe.